Reka mbasuhuze mwe mwese mu mukurikira ibiganiro bya televiziyo Rwanda mbahe ikaze mu kiganiro impamba y'ubumenyi ngende ntazinda Marcel uyu ni wa mwanya twakiramo abanditsi b'ibitabo tukaganira ku butumwa baba barakubiye mu bitabo banditse ni umwanya benshi mwagiye mutubwira ko mwishimira cyangwa se muvumbura cyangwa mubonamo bimwe mwari mutazi cyangwa se mutari musobanukiwe mumenye aho mwakura ibitabo ku mpamvu zitandukanye uyu munsi rero turi kumwe n'inteko izirikana mu gitabo batwandikiye bakita umurage magazine cyangwa se akanyamakuru inteko izirikana igiye kujya idusohorera mu bihe bitandukanye kugira ngo twigiremo byinshi bibanda ku muco bibanda ku rurimi bibanda ku mateka y'u Rwanda kandi rwose ubona hari hakenewe ko abantu bamenya aho babikura inteko izirikana rero nk'abantu bishyize hamwe kugira ngo uyu muco wacu ukomeze ube ku isonga twe kumenya ibya none gusa dutaye ibyahashize bashyize hamwe badusohorera aka gatabo tugiye kuganiraho reka nakire bamwe mu nteko izirikana bari mu ruganiriro rwa televiziyo y'u Rwanda tuganire kuri kano gatabo batwandikiye batubwire impamvu na gatabo kazajya gasohoka mu bihe bitandukanye baratubwira kazajya kaza ryari karibanda kuki nibande bakwiye kuba badacikwa n'amakuru akubiye muri ako gatabo reka mbakire impereye ibumoso bwanjye Kagame Geoffrey numwe mu bagize inteko izirikana ndetse numwe mu bagize uruhare mu kwandikwa kw'iyi magazine kwa aka gatabo keza turakwakire mu kiganiro impamba y'ubumenyi murakoze cyane reka twakire kandi Professor Kayishema Jean Marie Vianney umwarimu wa benshi tuvomaho ubumenyi bwinshi butandukanye hari benshi baciye mu maso ye yigishije uyu munsi ari kumwe n'inteko izirikana kugira ngo bajye badukusanyiriza byinshi babitugezeho babicishe mu rage magazine turakwakiriye Professor urakoze cyane Marcel reka twakire namwe abakunzi b'ikiganiro impamba y'ubumenyi mutajya muhema kutubwira ko munezezwa n'ibitabo tubakirira tukabagezaho iyo mpamba y'ubumenyi ikajya ibafasha mu buzima bwa buri munsi baravuze cyangwa se imvugo ivuga ngo ukura utabaza ugasaza utamenye nanjye nashyizeho agakeregeshwa kanye navuga nti n'ukuru udasoma uzasaza udasobanukiwe uyu munsi reka tuganire nabo mu nteko izirikana tumenye byinshi bikubiye muri uyu murage magazine mwana bihaye umutwe muto nakunze ugira uti utaganiriye na se amenye icyo sekuru yasize avuze reka mpere rero kuri Professor Kayishema inteko izirikana kugira ngo n'abantu bayisobanukirwe igiye kugitwandikira utu dutabo noneho unatubwire mwahereye kuki cyangwa se niki cyatumye muhitamo kujya mudusohorera aka gatabo umurage magazine umutwe wako gatabo ujyanye neza ni ntego z'inteko izirikana nkuko mubizi nako sinzi niba ari bose babizi inteko izirikana igizwe n'abantu bakuru basheshe akanguhe bishyize hamwe kugira ngo baramire umuco w'igihugu cyacu ubwo rero bashatse kuramira bakurikije ibijyanye n'umurage wacyo umuco ururimi n'amateka rero uwo umurage magazine inteko izirikana yatekereje ako kanyamakuru kubera ko basanze kugira ngo bakwirakwize umurage mu gihugu bahera cyane cyane ku mashuri kuko abagenewe cyane cyane kumenya uwo muco n'uwo murage ari abatoya ari urubyiruko kandi urubyiruko igice kinini cyarwo kiri mu mashuri ubwo rero nicyo gituma twise icyo kinyamakuru umurage magazine kuko ni ugushaka ukuntu mu mashuri yisumbuye bazajya basoma icyo gitabo gikubiyemo ibintu by'umurage w'u Rwanda ibintu bijyanye n'umuco w'u Rwanda bijyanye n'ururimi rw'u Rwanda bijyanye n'amateka y'u Rwanda yego Kagame Geoffrey
abantu iyo bumvise inteko izirikana batekereza umusaza nka Kayishema benshi bazi mu makinamico yigishije muri kaminuza zitandukanye abantu batekereza umubyeyi Krotilda umubyeyi w'inararibonye batekereza abantu nka ba Silvika abantu bakuru iyo umuntu abonye mu mwana ukiri muto bo ni byise umwana ariko umuntu ukiri muto nka Geoffrey aribaza tu Geoffrey akakanya arazirikana iki abakiri bato mu nteko izirikana umusanzu wanyu nuwe murakoze cyane nkuko mwabivuze koko unabikomoje uvuga uti se umuntu muto tumenyereye kubundi kuzirikana uzirikana ibintu wabonye kera hashize igihe ariko ikigaragara cyo cyangwa se ukuri guhari nuko yuje mu nteko izirikana ni isoko uvomamo ukamenya ni ikome wotaho ukumva urasusurutse nkeka ko mu by'ukuri iyo uje mu nteko izirikana ni nacyo twatangiye muri aka kanyamakuru k'urubyiruko ni ukugira ngo ibyo inteko izirikana izi ya soko dufite wa muco w'amateka n'ururimi tubishyire muri aka gatabo muri aka kanyamakuru bityo n'umwana ubyiruka n'undi wari we wese ushobora kugasoma agira icyo azirikana mu mateka mu muco kuko harimo byinshi nk'uko muri ukomeze mubibona muri aka kanyamakuru twakubiyemo ibyiciro bitandukanye bishobora gufasha umuntu neza kugira icyo azirikana mu muco mu mateka no mu rurimi. Inkuru zitandukanye ziri muri aka gatabo nabonyemo urwenya nabonyemo abashimiwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame abana bakiri bato yashimiye nabonyemo inkuru y'amateka nshaka kugarukaho cyane mutwicara abamitwanya ruteja Professor Kayishema inkuru mwakubiye muri aka gatabo izizimbanza cyangwa se muhereyeho kuri magazine ya mbere mwazihisemo mukurikije iki twazanditse dukurikije ko zikubiye muri bya bice nakubwiye bine umurage umuco amateka n'ururimi mu byerekeranye rero n'umurage cyane cyane twashatse yuko abakiri batoya bamenye u Rwanda cyane cyane u Rwanda rushingiye ku murage w'amateka. Uwo murage w'amateka rero twararebye mu hantu hakera hakubiyemo amateka y'igihugu cyacu noneho duhuriza ku hantu hitwa mutwicara abamitwanya ruteja. Iyi nkuru yo mutwicara abamitwanya ruteja ni inkuru wenda benshi abakurikiye televiziyo Rwanda hari abayumvise hari abayizi hari abayisomye mu bitabo ariko umwana muto nkuko Professor Kayishema yabivugaga ati abana bari muri secondaire bakeneye cyangwa se bakwiye kujya basoma udutabo nk'utu kugira ngo izi nkuru bazimenye bamenye amateka y'u Rwanda bamenye ururimi rwacu rw'ikinyarwanda bakosore imvugo turaza no kugera ku gace aho bakosoye imivugire Geoffrey mwandika izi nkuru mwigeze mukorana byita nk'ubushakashatsi ngo muvuge muti izi nkuru abana bazazikunda iki gice cy'urwenya abana bazagikunda mwigeze mushingira kuri ibyo bintu ngo muvuge muti bizanezeza abazabisoma cyangwa se bizagira impact ku bazabona tudutabo. Yego cyane twakoze ubwo bushakashatsi harimo no kureba ngo buri page igomba kuba iriho iki kandi kizahora kigaruka. Ndaguha nk'urugero wenda twabishingiye cyane cyane no kureba ko kuri ubu ngubu ababyeyi bamwe na bamwe batabona umwanya wo kuganiriza abana kubera imirimo baba bagiyemo itandukanye. Kwishyira mu mwanya w'uwo mubyeyi utabonye uwo mwanya cyangwa se n'umubyeyi utanazi utazi ibijyanye n'ayo mateka n'umuco tumuhitiramo inkuru zishobora kumufasha kugira ngo wa mwana byibuze abashe kugira icyo amenya mu mateka mu muco n'ururimi. Urugero harimo nk'aho twerekana ibice bigize ibikoresho bya Kinyarwanda. Nabonyemo ikibindi rwose. Ukabona umwana ashobora kubona ikibindi agiye gusura wenda kwa nyirakuru arakibonye ariko mu by'ukuri ntagazi ikibindi gikoze mu ki gikoze gute ese cyari gifite akahe kamaro mu rugo rwa kera rwa Kinyarwanda aha tukamusobanurira ikibindi akacyumva neza n'ibice bikigize. Muri nomero ikurikiyeho tuzareba tubwe tunanobare ese reka dukore
noneho yindi page ivuga uburyo kuramvura ingoma. Ese ingoma yaramvurwa gite, yaramvurwaga mu cye giti, ibice bigize ingoma ni ibihe, umutagara w'ingoma, ibyo byose bimenye. Urumva ko hari umubyeyi ushobora kuba atabizi, ariko twebwe nk'inekirizirikana tukabafasha kugira ngo babimenyere muri aka gatabo ko hagiye harimo ibyiciro bitandukanye, amateka, imigani miremire, imigani migufi, tugenda tureba nanone ku kijyanye n'amateka ya kera. Ushobora kuba wenda uri umubyeyi utazi wenda n'ayo mateka, nawe ukaboneraho kuyamenya. Ikindi cy'ingenzi ni uko twifuza ko byibuze umwana nahera mu wa mbere asoma aka gatabo cyangwa abona nomero ko kazagasohoka buri mezi atatu, twifuzaga ko azajya gusoza amashuri abanza cyangwa se ayisumbuye afite isomero rye bwite ry'utu dutabo byibuze 36 kuwabasha gukurikirana izo nomero. Urumva iyo ugiye kuri page ya nyuma ihera handitseho dusome tuvuge twandike mu Kinyarwanda, uyu mwana nagira udutabo 36 turimo ibyo bintu byose muri iyo myaka, kandi ashobora no gutahana wa mubyeyi we nawe agacishamo amaso akabisoma, uzaba wigishije umubyeyi, wigishe n'umwana mu by'ukuri. Agatabo Umurage Magazine nakisa gatabo kubera ko na gatabo k'umubyimba utari munini habe namba, na gatabo k'amapaje atarenze 25, ariko na gatabo keza iyo ugasoma. Nte kuzirikana baricaye koko barazirikana batwandikira aka gatabo, bahaye uyu mutwe ugira uti utaganiriye na se ntamenya icyo sekuru yasize avuze, kandi umukuru iyo umwegereye ubumenyi umuvanaho nawe aba yarabuvanye ahandi, noneho tukabona uko duhererekanya uyu murage wacu. Professeur Kayishema, kwandika igitabo biravuna, yendo ngira umwete wo gusoma ariko kwandika narabibonye biravuna, nanye ndimo ndandika igitabo ariko nkimazeho igihe cyanze kurangira, mwebwe nk'inteko izirikana mukura hehe imbaraga zo kwicara mugacukumbura mugakusanya ibi bintu nk'ibiri muri aka gatabo ndetse n'ibizaboneka muri utwo dutabo tundi nk'uko Geoffrey arimo kubivuga? Iyo ukunda ikintu imbaraga urazibona, naho waba utazisanganywe nyinshi ariko iyo ukunda ikintu urazishakisha urazibona kandi. Ubwo kubyerekeranye nako gatabo Geoffrey yanabidufashijemo cyane ukiri muto uturusha n'imbaraga, ariko natwe tumutera inkunga y'ibitekerezo. Niho rero twakuye izo mbaraga. Nuko dukunda umuco, nuko dushaka ko uwo muco mbere yuko twebwe tuva mu nzira, dore turatamba tuvamo, mbere yuko tuva mu nzira twasigira abakiri batoya umurage ubamenyesha ukuntu babaga abantu babagaho kera, ukuntu abantu babanaga mu muryango nyarwanda. Mu by'ukuri ni nk'inkunga abantu bakuru bashaka gusiga batanze. Dore kubera amateka mabi cyane twagize, abantu bari bakiri batoya barahagurutse batera inkunga ikomeye cyane yo gusubiza u Rwanda ku murongo rwari rusanganywe kera, ariko ntabwo byari bihagije kuko yego abantu barasubiranye barabana bajya ku murongo wo kwanga ibintu biteranye abanyarwanda, ibintu by'urwango, ariko dusanga mu bintu byari byarononekaye ari umuco w'igihugu warubumbatiye abantu, ari wo wanatumaga babana bagira umutima umwe wo kubaka igihugu cyabo. Ubwo rero tugira gutya dukusanya imbaraga dusiganye kugira ngo uwo murage iyo nkunga natwe tuyisigire abakiri batoya, kuko ibyerekeranye n'umuco ibyinshi ntabwo babizi.
kuko twebwe twabivomye mu bantu bakuru urwanda rukira urwanda nkuko rwari rumeze ibyo bintu rero ntabwo twabijyana tutagize inkunga dutera batoya kugira ngo nabo ubwabo bashobore kuzatera iyo nkunga abo bazabyara noneho igihugu cyubakwe neza mu nzira nziza hari icyo natekereje ukomoje kuri aya mateka binahura cyane n'uyu mutwe muto ugira tutaganiriye na se nibajije uburaza kumbwira ndiba ndi kure y'ukuri cyangwa se nahuje n'intekerezo z'inteko izirikana amateka u Rwanda rwanyuzemo yatumye hari benshi batisanze bari kumwe n'ababyeyi ngo se cyangwa se kuramuganirize ibyo mutwicara abame twanyaruteja ngo amuganirize iby'amateka ya Nduga y'Ababanda amuganirize bitandukanye ariko inteko izirikana yavuga ngo utabonye se ngo baganire reka tumuhe iyi magazine aganire nayo imuhe cyangwa se ayikuremo ubumenyi yakabaye yakuye kuri se na sekuru ibyo natekereje ndi kure y'ukuri oya kuko twebwe mu nteko izirikana abantu bahari n'abantu mu byukuri koko usanga bakurikiranye bacukumbuye ibintu bijyanye n'umuco n'umurage w'abanyarwanda ubwo rero kuganira na se isaba ari umuntu umwe akaganiriza umwana ntabwo byaba bikwiye mu gihugu hose kugira ngo bikwire mu gihugu cyose hagomba inkinyandiko kuko ariyo ishobora kugira gutya ikagenda ndetse ukayishyira no kuri mu ikoranabuhanga noneho abantu benshi bagashobora kuba bayisoma bakamenya icyo ise sekuru yatekerezaga icyo mu mateka batekerezaga nicyo cyatumye rero dufata uwo murage magazine twabonye ari bwo buryo rwose bwo gukwirakwiza uwo muco mu rubyiruko yego no mu bandi yego Geoffrey iyo bivuga Kayishema nk'umuntu mukuru nk'umwarimu nk'umubyeyi nk'umuntu w'inararibonye ati ibi bintu kubikora bisaba kubikunda bisaba kubyitangira bisaba gutekereza gusiga umurage ese birahagije ko kwandika ibi bintu bisaba n'ubundi bushobozi kuko agatabo keza gateye amabengeza nk'uko nakabonye papuro nziza zako inkuru zishushanyije neza byanze bikunze kugakora bisaba ubundi bushobozi butari urukundo gusa tari ubwitange bw'abantu bakuru ngo baze batekereze ubushobozi bundi busohora iyi magazine inteko izirikana mubona bwavuye he cyase buzakomeza buvaye ya murakoze cyane nkuko profeseri yabivuze ko iyo ukunda umuco ukunda ururimi ukunda amateka y'igihugu cyawe kenshi bisaba no kubyitangira kugira ngo ibyo ushaka kugeza ku bantu bishoboke umusanzu wa mbere uturuka ku banyamuryango b'inteko izirikana nubwo abanyamuryango b'inteko izirikana tudafite ubushobozi wenda buhambaye cyane ariko ubushoboka dushobora kwikuramo twebwe ubwacu twihereyeho niyo nkunga ya mbere navuga yabashije kudushoboza gukora iyi nomero ya mbere iyindi nkunga mu by'ukuri nk'uko mwabonye ibikubiyemo ni ibintu mu by'ukuri birimo uburere mboneragihugu kandi nk'uko badukuriye badahwema kudushyigikira n'ubundi mu gihe dufite igitekerezo cyiza nk'iki yaba ari imintu ubumwe cyangwa se inteko y'umuco cyangwa n'undi uwo ari we wese ushobora kuba yanezezwa no kudufasha kugira ngo izi nomero zikomeze gusohoka abo bose rero ni amaboko twiyambaza mu by'ukuri abo duhuje intego nk'ubu ngubu wabonye ko harimo hagiye harimo n'urugero inkuru zisa nk'aho zikangurira urubyiruko kwirinda ibiyobyabwenge kwirinda kwishora mu ngeso mbi ibyo ari byo byose hari n'izindi nzego nazo zifite iyo ntego yo gushishikariza urubyiruko abo bose rero turafatanya kugira ngo tubashe kugera ku ntego biciye muri aka kanyamakuru Professor wavuze utaka gatabo abana biga mu mashuri yisumbuye bakwiye kukabona bakagasoma
nigeze kuganira n'abantu bo mu kitwa hoso ni ihuriro ry'ibigo by'amashuri abayobozi b'ibigo by'amashuri mu Rwanda banyereka imibare ndeba amashuri dufite mu Rwanda mbona ni menshi aka gatabo kazagera kuri ayo mashuri gute ubwo rero mu byukuri ni ikibazo umpaye natwe dufite rwose turacyagifite icyo kibazo turibaza ukuntu aka gatabo kazashobora kugenda kakagera mu mashuri bisaba mikoro ayo mikoro hari abantu bumva neza inteko izirikana bumva kamaro inteko izirikana ishobora kugirira cyane cyane urubyiruko mu kumenya umuco warwo ubwo rero abo bantu tuzongera tugerageze tubiyambaze duherutse kugira isabukuru y'inteko izirikana turagenda rwose twiyambaza abantu batwiyumvamo neza baradufasha da kandi iyo sabukuru urayizi cyane kuko wari mu bantu b'imbere bayisobanura wabonye ukuntu yagenze wabonye se itagenda neza cyane ubwo rero byaduteye imbaraga zo gutekereza ko n'ikindi cyose twakora gifitiye igihugu akamaro mu by'umuco twakwiyambaza abo bantu bakongera bakadutera inkunga ubwo nibyo twizera yuko bizaba ubonye ubwiza bw'aka gatabo byakorohera kumva ko uyu mukoro na Professor Kayishema yibaza uzoroha kugira ngo ukoreke ababifite mu nshingano abagira ubushobozi inteko izirikana yakoze ibyayo yaricaye itekereza gatabo ikatugezaho ikandikira urubyiruko kunanirwa kukageza aho kakwiye kugera ntabwo twabibabaza ahubwo nawe wakurikiye ikiganiro impamba y'ubumenyi ushobora kuvuga uti iki kigo cyanjye gikwiye utudutabo kugira ngo abana bandera abana biga muri iki kigo bamenye ubwenge bamenye ubuhanga bamenye ubucukumbuzi inteko izirikana yabacukumburiye noneho aka gatabo tuzisangiye kageze mu bigo byose abanyeshuri bose bagafite inkuru zirimo ndetse uko nimero zizagenda zisimburana rwose abana bazabona utu dutabo bivomere cyangwa se bibonere ubu bumenyi n'ubu buhanga burimo Geoffrey kazajya kaboneka mu gihe kingana iki reka mperaho aka gatabo kazajya kaboneka byibuze mu mezi atatu buri mezi atatu tugasohora nomero mugasohora nimero inyito izahamara imwe ni ukuvuga ngo usibye izina umurage magazine ariko ibirimo byose bizajya bigenda bihinduka ariko bikurikije icyo twagiye tugenera nimba ari page igenewe ngo utembereze u Rwanda nk'uko twavuze mu twicara abami twa Nyaruteja icyo gihe noneho tuzafata wenda reka tuvuge ku bigabiro by'umwami runaka cyangwa se wenda ku gisoro cya Ruganzu kuko umwana ashobora kutabasha gutembera ngahagere ariko kuko twe twamugereyeyo twamugira n'amateka hari ibyo bizahora bigaruka muri iyo muri buri nomero ariko bigiye bitandukanye reka mbasogongeze ku rupapuro rwa nyuma aho ngo bazajya bandika inkuru ntibavuga bavuga ndabasomeraho nibura nk'imirongo itanu yonyine baravuze ngo ntibavuga ndavuze ati baravuga ngo ndavuze nti mubigenze utyo baravuga ngo mubigenze mutyo ikipe A yabashije gutsindwa n'ikipe B bavuga ko ikipe A yatsinzwe n'ikipe B inkuru rero zimwe mu nkuru dukoresha cyane nazo barazikosoye aho bavuze bati rutahizamu yavuye mu mvune ntabwo rutahizamu ava mu mvune ahubwo rutahizamu akira imvune ntibavuga ngo siyaje bavuga ngo ntiyaje ni mvugo nyinshi dukoresha ariko aka gatabo kazajya kadufasha kuzikosora kazajya kadufasha no kunoza ururimi rwacu rw'ikinyarwanda na gatabo keza ntabwo ari amabara gusa ahubwo nibigakubiyemo nabyo ni byiza nakwifuriza uwo ari we wese kuzajya cyangwa se kuzagera kuri ubu bumenyi reka mbaze Professor Kayishema ubu uyu muntu wakurikiye ikiganiro akavuga ati
nge ndashaka kuzabageraho utu dutabo nkadukwiza mu bantu cyangwa se nange nkifatiraho utwo naha abana yaca muzihenzira yaca kunteko izirikana yaca kunteko izirikana kuko ubu ngubu ntabwo turashobora gusohora igitabo mu macapiro ariko tubirimo tubiri hafi ariko wakwegera inteko izirikana yamubwira aho ashobora kuba yatubona nyuma tuzanamenyesha noneho dukwirakwize amacapiro nashobora kudusohora tubarangire icapiro umuntu yajyaho cyangwa se inzu z'ibitabo z'ibitabo tuzabikwiza noneho no mu ikoranabuhanga bizamenyekana ariko aho turi aho tugeze ubu ngubu no kuduca cyo twabimubwira yego Geoff reka iyi nkuru mwise ngo iherezo ribi kuri bantu bindeba ni bande mwavugaga no kuvuga ngo aha harimo inyigisho ikomeye nubwo ari urwenya twashakaga kwigisha abana ko mu byukuri mu gihe ufite inshingano ugomba kuzifata nkaho zikureba kuko aha tuvugamo inkuru ya matungo yari mu rugo afite bafite sebuja ngo babona inzoka iraje igiye ku ntebe ya sebuja imbeba ibwira ikimasa cyarahita se ko ari we munyembaraga tugira wakwirukanye iriya nzoka itaza kurya databuja tugasigaraho ikimasa kirayitakana kiti njye nibera mu kiraro ntawe mpuriye nabyo yinginga rusake iti se ko uzi gusimbuka wasimbutse ukayikuraho nayo yigira ntibindeba birangira uko babandi bose bakomeje bigira ntibindeba ya nzoka yari ifite ubumara bwinshi irya nyirurugo arapfa amaze gupfa abaje ku kiriyo bahamara iminsi bati rero nta kundi twabigenza dore tugomba gufata n'amafunguro bahera kuri cya kimasa barakibaga kiba kibigendeyemo kandi iyo kiza kwirukana ya nzoka ntibaba barakibaze babonye bidahagije bati reka na rusake muyizane nayo barayibaga birangira amatungo yose yigize ntibindeba agize gute ahasize ubuzima so bikaha abana rero inyigisho yuko mu byukuri nimba ubona ikibi fati ya mbere ugikureho aho kumva yuko uzigira ntibindeba kandi icyo kibi kikazakugarukira n'urwenya ariko rugamije kwigisha abana yuko mu byukuri bagomba gufata inshingano badasiganye ako ni agatabo cyangwa se ibyo nibikubiye muri kano gatabo ni bimwe avuzeho mu ncamake umunsi ka gatabo kazakugera mu biganza uzisomera izi nkuru twagiye tugarukaho zikubiye muri aka gatabo abanyarwanda baravuze buriya ngo nuca umugani n'umugani ugana kariho n'uru rwenya tuzajya dusanga mu dutabo inteko izirikana igiye kujya isohora yatangiye gusohora ruzajya ruba ari urwenya izajya iba ari imigani ariko igana kariho n'urwenya rwigisha ntabwo ari urwenya rwo kugira ngo duseke gusa dukumbagare ahubwo n'urwenya rwo kugira ngo tugire byinshi duhindura nge nabasogongezaga ariko inteko izirikana rwose bari mu ngamba neza ntabwo bakura mu rugiye kugira ngo tudutabo tujye dukomeza tubagereho munyemerere ngana ku musozo mbanze mbashimire ariko mbasaba ko ubutumwa mu munota rwose n'umutageraho n'ubuhe butumwa ko byanyuma mwabikoze n'ubuhe butumwa mwagenera abakurikiye iki kiganiro abakunzi b'inteko izirikana ndetse nabifuza kuza gutanga umusanzu wabo mu nteko izirikana ubutumwa natanga no kukangurira abanyarwanda bose gukunda umuco wabo kuko baravuga umuco ni umutima w'abantu buriya ni ugenga abantu ni we ubereka imibanire yabo mbese umuco ni umutima ubwo rero nubwo tuvuga yuko cyane cyane tuhereye ku rubyiruko kugira ngo turebe ukuntu twawukwirakwizamo uwo mutima nako n'abanyarwanda bose bari bakwiye guhaguruka bakagerageza bakazahura umuco wabo kuko wasubiye inyuma kubera amateka mabi twaciyemo nta bundi butumwa mu by'ukuri bundi natanga uretse kuza
mugatera inteko zirikana inkunga kugira ngo ushobore gukora ako kazi ko kuzahura umuco yego mu masegonda nka 20 kagira umuntu murakoze cyane ngewe inama natanga cyangwa se icyo nasaba hani nuko mu byukuri twe nk'inteko zirikana twakoze uyu murimo kugira ngo dukore aka kanyamakuru ariko umuco ntago ureba inteko zirikana gusa ureba buri munyarwanda wese ureba umuntu wese wumva ko nago wanavuga ngo ubyiyumvamo ko umuntu wese agomba kwiyumvamo umuco amateka n'ururimi mu byukuri nkaba ngo ababyeyi aka gatabo twakazanye kugira ngo kunganire umubyeyi rero umubyeyi afati ya mbere we kugiti cye kumva ko ibirimo ibikubiyemo ni isoko avomye mu nteko zirikana muri aba bantu binararibonye agiye gusangiza umwana we so rero ikindi cyakabiri abantu duhuje intego zo gusigasira umuco ndetse bumva badushyigikira twabasaba ko batwegera dukorera muri imino bumwe hari akakiru bakadutera ingabo mu bitugu tukabasha kusa iki kivi murakoze ngorare ko ntashira ntabwo ari umugani impimbiye hano ahubwo ni umugani w'abanyarwanda ni munyemerere ncumbikira hangaha umurage magazine inteko izirikana rwose agatabo yarakatwandikiye kandi nizeye ko twebwe yari impamba ariko mwebwe muzagasoma mugacurure ndetse ushobora no ukagurira n'abana b'abaturanyi bawe kugira ngo bimenyere icyo inteko izirikana yashatse kubabwira reka nsoze mbashimira mbabwira ko ibiganiro impamba y'ubumenyi araho ubutaha ngira nti Imana ibane namwe.